Wanjye, icyo mugomba kuba mwakora ni inkunga imwe gusa. Jya kuri YouTube wandikemo iri zina, uri kurireba neza buriya, ryitegereze neza. Nurangiza, inkunga yawe irakenewe. Uzakora iki? Ukore subscribe. Wabibonye gatorore. Umuntu ufite ishimwe nahaguruke. Haleluya! Njye nari inda ikomeye cyane. Ndi indaya mbaya, ewe mana. Ariko ubu ngubu nkimara gukomantinga kuri iriya videwo ya Pasiteri Kinusu, nabaye umwana w'Imana. Ku bw'ububasha Imana yampaye n'amavuta nasizwe, ngusohoye mu butayu. Sohoka, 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 n'inyota izakwica. Sha, izi comedy ndazibatuye. Mujye kuri YouTube mwandike kuri Haleluya! nunatera haleluya wumve. Ndashima Imana cyane. Nawe mfite ubumuga bwo kutagenda, ariko nkimara kumva abantu bafite shuti, naragiye. Ubu ngubu denda imutaraga, ndagenda. Uragenda, nawe aragenda. Sha, ni iwacu yewe. Nanjye ndashimira Imana cyane ko nari impumyi, ariko nkimara kureba akavideo keza ka Elijah Films, nahise ndeba, ubu amaso yanjye arakanira. Ubu ni mwumvise ibanga aha, n'undi atera haleluya. Haleluya! Wabumvise sha. Haleluya, haleluya we! Ndi hano kubwo gushima Imana. Aba bose ntanuzi isura tarifatiha ni kubumva. Nabanaga n'ubumuga bwo kutumva. Wumvise ijwi rya Nkuba. Ahantu ndageze nivuza ariko biranga, ariko maze kumva videwo yaba ya Elijah, Amen. ako ka mwanya amatwi yanjye ahita afunguka. Mbabwira aha, ndi kubabwira ariko nkabona sinzi ibintu gushidikanya. Mwagenda mukareba comedy zo mu kigo. Nanjye mpagaze aha ngaha ndi gushima Imana yangiriye neza. Katwumve. Mfite ubumuga bwo kutavuga, ariko nza kugera ahantu Elijah Films iri gukora shoot, bampereza role ndayikina. Bivuge. Nanjye ubu ngubu ndavuga. Mumera Imana byose kuko nawe mubyeyi. Mbabwira nkabona sinzi yewe. Amen. Amen. Sasa dore ntihabura abantu bigira banajuha. Mpagaze aha ngaha ndi gushima Imana yuko nari mfite ubumuga bw'amaboko yaranyunyuse, ntashobora no kwitamika. Yarashwanye na vitamine. Ariko nkimara gukanda subscribe kuri Elijah Films, ubu ngubu ndakora, ewana, na telefone nayiterura. Niwumva ibanga na Tom muhungu, ako kantu urata ubundi wari ukora filime yanjye bimeze bite? Haleluya! Ndashimira Imana. Nimureba n'abasilamu. Nari ingumba. Nimwumve ishimwe riruta ayandi yose. Ngo ratakomeza. Sinabyaraga, na n'ubu simbyara. Nyagasani, kora subscribe urebe amavideo y'ubwenge baba bagushiriye. Ubundi utu ngutu ni udusample turi kukumenyesha ko duhari. Izindi video ziramera zite? Bye, see you around.